Mwaramutse neza, nitwa Mbashimana Eric. Njye n'Icyeza TV twifatanije n'ababisababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Twibuke twiyubaka. Reka rero twumve amagambo y'icyizere duhabwa na Nyakubahwa wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ntabwo ari ubungubu avugishije ukuri, ahubwo ni umugabo uhagarara ku ijambo rye guhera kera. Mureke rero dukurikirane amagambo y'ingenzi aduha icyizere agatuma dukomera. Komera Rwanda, komera. Impamvu abandi bagira ubuzima twe tukabura n'ukuri. Uwaremewe kugira ubuzima bwiza n'uwaremewe kugira ubuzima bubi ni bande? Dutandukana dute? Twese twaremwe kimwe. Nta muntu kandi waremye undi. N'ubu tuvugira ko nta wundi muntu waza aturutse handi ngo agenere u Rwanda uko rukwiriye kubaho. Nta ubikwiriye, niko byabaye mu mateka, ariko siko bikwiriye. Dukwiye no kurera abana bacu bumva ko nta ukwiriye kubagenera kuko nta wabaremye, ndetse abo bamwe batugenera bakomotse hano iwacu. Murabizi mu bumenyi busigaye buriho, umuntu wese uri ku isi hano wese yakomotse hano muri Afurika. Mwari mubizi? Ntabwo mubizi? Bariya bafite imibiri yera bahoze birabura kurusha uko mwirabura. Bo ntabwo biraburaga gusa, bari bururu. Ariko urugendo bagiye rugenda rubavanaho irangi. Ntabwo ari amashyengo, ni ukuri, niko sayansi, kandi nabo barabizi. Ntabwo wakwica umuntu kabiri. Ubigerageje azakwica mbere yo kumwica. Ubwo turi aha mutureba, bamwe bajya bashinyagura bavugira hanze. Igihugu cyose, igihugu cy'u Rwanda ureba, ntabwo gishobora gupfa kabiri. Mbere y'uko wakwica u Rwanda uzakwica. Ntabwo wakwica abantu kabiri. Ntibibaho, tureba aha ntabwo twapfa kabiri. Ari twe bakuru, ari abana bacu, ntawe uzabica kabiri, ntibishoboka, ntabwo byakunda.